buriya ubucamanza n'ubutabera bushingiye ku mategeko. Naho ubwunzi bukaba ubutabera bushingiye ku gihango. Bushingiye kuri ryahame kamere mutima nama. Buriya impamvu mvuga ko ubucamanza ari ubutabera bushingiye ku mategeko kandi koko niko na bivugwa ni nako kuri ku bucamanza bwubakiye ku mategeko. Umuntu iyo agiye mu rukiko akabura itegeko rihana icyo kintu yakoze abumweri. Urumva ndabahingiro nko mu bihe bishize ikoranabuhanga ritaragera ku muvuduko nk'uwo ririho uyu munsi mu Rwanda. Ibyaha by'ikoranabuhanga kuko bitari biri mu byaha bihanwa n'amategeko kuko nta tegeko ryabihanaga. Umuntu yibaga abantu ku ikoranabuhanga yajya imbere y'urukiko bagashaka muri ya mategeko yanditse mu bitabo hakabura itegeko rimuhana umuntu akarekurwa. Ariko mu bwunzi abanyarwanda bahoranye umva igitabo basomamo. Mu gihe abandi basomye mu gitabo gisanzwe bakabura itegeko rimuhana umva abunzi bacu aho bari gusoma iyaba aribo bari gucurwa rubanza. Bari gusoma mu gitabo cyitwa Umutima Nama bakavuga ati nubwo kuba wibye abantu kwikoranabuhanga nta tegeko ribihana ngo byitwe icyaha ariko ni ikibi kuko umutima nama urabizi ko wahemutse. Urumva ahantu bwunzi dufite buriya mw'abantu mwe ndababwiza ukuri ko mu muco nyarwanda ibyo mushaka byose nta nakiba. Nukuvuga ngo mu bwunzi twahora niba nuburiho uyu munsi yenda buri mu mwimerere nk'uwo twahoranye simbizi ariko niba burimo neza nibyiza nibikomereza. Mu bwunzi twahoranye umuntu niba yakoze amahano ntabwo yari bubumwere ngo nuko habuze itegeko rimuhana kuko umutima nama urabibona ko kuba wibishije interineti nubwo iryo tegeko ry'icyo gihe ryari ritarabaho ariko umutima nama urakubwira ko wasahuye wahemutse. Nushaka kufata n'urugero abantu babana batarasezeranye mu mategeko ugasanga nyine umwe muri bo aravuga ati kuko tutasezeranye imbere y'amategeko ibyo bintu imbere y'amategeko bikemera barabyaranye inshuro zirenze imwe. Amategeko arenze igihango arenze ya mahame kamere ku mitima nama yabo baziranyeho ukumva ayo mu bitabo ahisa atesha agaciro ari mu bwenge bwa urumvi yisi turimo ya kizungu ntabwo twasezeranye nirwo akajya hakanabigarama akanamwitinda yanduzi ko kuko nyine ubushakanye n'undi mu buryo butemewe n'amategeko ubwo yitwa indaya inshoreke n'andi mazi kandi ubwo ni umuntu wamubyariye bamaranye imyaka 20 amahame yanditse mu bitabo akabahisa hindura zero amahame y'igihango bafitanye. Yego urumva ahantu bwunzi bw'iwacu ubugirira ubudasa ariko umunzi arakubwira ati uyu muntu mwarabyaranye n'umugore wawe turabizi cyangwa se n'umugabo wawe niki bagatanga ubutabera cyane rushingiye aho bushi igitabo basomamo n'umutima ntabwo ari igazeta kuko ni igazeta ntabwo iby'umutima nama byose ubuza byakwirwamo niyo haba ari no muri mashine ibitabo na za mashine ntabwo iby'umutima nama uziririza izo mashini zazaboneka zasandara. Umutima nama nisanzure umutima nama ngiyo umuyoboro w'Imana tuyimenyera muduhuza nayo bidasabye abakomisiyoneri. Ni uburyo rero bwagutse kuko kuvuga ngo wabona igitabo ukwizamo amahame y'icy'umutima nama uvuga waba wibe ntabwo rero bo mu bwunzi abunzi bajya gusoma mu gitabo gisanzwe niba ikintu ari kibi umutima nama wabo ko kurabibona ko ari kibi nubwo mu mategeko yanditse ataguhana ariko icyo kintu nawe urabibona ko ari kibi ukibazwa.